umwana umwuzukuru basi mba amafaranga yakagaruye mba rujye kungura aka matora basi naye nge ndarahara muri sa ushangara byakuzengereje neka kugira ngo se waretse uzakore muri ari nzaga uzajye ubika uhigurire sawo nzagura matora katazabona nkugura matora akavuga ngo ndyama nkanka umwana nk'umwuzukuru basi iki kintu umwana gucyo sibyo sanga witeze gutekera iki gutekera iki tuno twiza nyine nawe uzinkumbuye wantekeye aho gushari inkoro urayo nkiye ibyo kuntu dushobora kujya nyine gusabira gusaba gupiki no gusafata amarembo ndibaza ko irembo nuko wagiye bitarangiye nibaza ko wafashe irembo nibagiwe mu by'ukuri nagira ngo ushimire kubyabaye nijoro hari umwana mwiza pe ntabwo nari nzi ko uri umwana mwiza bigeza ko iriya gahunda ntabwo mu by'ukuri nari kuyifasha mutambaye hafi nk'umucakaye ikigo ntabwo nkareba ko si uba muri kumigira ikigo hano hari amadosiye ngomba kurara ndangije niyo mpamvu nabikoze kuva mu gitondo ngomba kurara mbirangije ahubwo niba kiwe kukubaza ko nigize mbona ari nusura icyo kibazo nawe ngiye kukimbaza ntabwo ari umwanya wo kumbaza ibibazo nk'ibyo ngibyo urabona ndi bize nimba n'umwanya turaza kuganira si byo ko mbona ubihakariye mose cyane wa mugore wiruka nusura purize mbabarira ubugiye umva rero nyakubahwa umuyobozi w'umudugudu impamvu naje kurega rwose muri uyu mudugudu ngewe mundenganure mumfashe mundenganure kubona iki gihungu ejo bundi kiriwe kinyirukaho n'umupanga hano mu mudugudu ejo bundi bantega ari ibisambo bibiri banigagure hano haruguru mu nzira mvuye gusenga mvuye kwisengera banigagure hano haruguru sinzi ibyo bakora muri uyu mudugudu banyirukaho nari mvuye gusenga uyu wahora nyirukaho n'umuhoro ngo ashaka kunyica ngo nuko ngo ninjiye nyine rukumva banigagurira hano haruguru hano mu inzira ndi gutaha n'ivire gusenga muyobozi rwose mundenganure mwese niba nyine yaranyikundiye iki gihungu cye kinshakaho iki koko se mukecuru uramukunda ariko mukecuru ninde nubwo uri umuyobozi ntuzansuzugure ngiye banyita mama wa papa urumva nubwo uri umuyobozi ngiye mvugisha ukuri noneho mugabo yankundiye kuvugisha ukuri urumva babara kuvugisha ukuri nibyo byawe ngenda mukunda bikaze urumva wumve ngo bikaze ariko nakujya unyita mama papa ntuzajya kunyita mukecuru umuyobozi ntazagufungisha nubwo uyobora nahita nkujyana ariko burya none se mama w'abapapa reka nkubaze abo bahungu bawe bakomeza bamugendaho urumva atari ikibazo abahungu banjye se barantegeka iwanjye uyu ni umugabo wanjye nakunze urumva abahungu banjye ntabwo bantegeka iwanjye bagomba guca abayinga bakagenda nanjye nkagumana n'umugabo wanjye nakunze none se uwo muhungu wawe ukomeza mwirukanka buriya se ngiye ntabwo ngiye njya mwirukaho rwose ceceka banza tubwire umuhungu wanjye ukomeza umwirukaho rero nakomeza nzamufungisha ariko ngo mare n'umugabo waho si twakwirukanye ubushize mundenganure rwose iki ni ikibazo kuko ubu bazarinde ba nk'ingegera nk'iyi
ngigeranye y'igisambo ubirinzi nyica ko bagarutse gute muri uyu mudugudu cyeri rwose reka nkubwire muyobozi uhora uteza amahane uhora uteza amahane bimeze gute ngiye kambanze nkubwire giye ikintu ngiye nanabwira n'imbere y'abantu yewe uyu musore ngiye simushaka kwa mama none se nimba nanugari n'umusore nini ngegera none nimba mama aba papa mukunda kundi iki cyana kene yakubwenge yafite umugabo nakunze nawe uzagenda urushaka umugore ukunda ugumi wawe ariko wahamagaye ribo wahamagaye ribo bagapakira ingege wenda n'ikizongera hajya havuga umwe umwe urabona ndigegera kukurenza oya iteza akavuyo cyangwa nkumva akujumenya ko ndumugabo wanyukusha urabyumva naye namuhisemo sirakubye ariko nubwo nakubye reka ngiye mvugisha ukuri n'umuyobozi ari agasuzugura iki reka manze nkubwire yaka ku izira ry'Imana suri umuyobozi ndanabuba sibyo uri kumva suri umuyobozi ngiye yaka ntazagira amahoro akiri mu rugo n'izira ry'Imana n'inama yanyu nyivuyemo njye nakumva nize no kugira ngo ubyemere uryo ndye aho nzajya ntambuka ujye garuka wumve garuka ntago umva mutugutse aho kugira ngo uyive mu nama ariko ruzangarukire mu rugo ariko se umuntu ananirana gute muyobozi mwahamagaye ribuko tuzamuhamagariza bamujyane iwabo uyu niwe nahisemo wowe nakubwiye kujya mu kwawe ntibarwarakuraniza mu nama imbere y'umuyobozi uyu ni ikihe aba nibo barara biba amahene nibo barara bapfumura amazu kuko ejo bundi baniga yari ari kumwe n'ikindi gisambo aba nibo bazengereje uyu mudugudu wacu nibabiri none agiye atanumvishe yuko twamenye yuko acuruza urumogi acuruza n'urumogi bamara kunywa urumogi bakarara bazitura amahene y'abandi hano mu uyu mudugudu ubwo ni ukuvuga yuko tugiye kumuhamagara ese niye narazima buriya ntabwo wari ubizi ntaburi muri amaharabika niyo narazima noneho ngo sisiteme bafite barazibaga bagenda bazibaze bagakubita mu mufu ntabwo iby'amahene njye nari mbizi bamujyane wawe rwose ikintu atemeraga nuhenze uko atakunda ikipe bakora nayo ibisambo aho kugira ngo bazanyice ngende ndagenda bazakwicara nawe bakwice barakubuhana nawe witonde si umuhungu wawe nta kintu azagutwara uyu ngo yari n'umujura cye ihangane nagaruka tuzamuhamagariza bamujyane numva ngo nta mahoro nzagira mu rugo kuko ngukunda amahoro zabuzwa n'iki mahoro ni njye ngomba kuyaguhesha ndayabuzwa n'igihungu cyawe ushaka ngo kizanyice se oya amahoro genda genda ni njye ngomba kuyaguhesha hari undi si njye wari ushaka ntabwo bakwirukanye si njye wari uri gushaka gobanza usome no kuka fantari umukozi w'Imana nkanjye kuko kunega mvuye guse umva ni njye waje ushaka umuhungu wanjye mureke ni njye nzamwihanira ari bindi urabona ukuntu ahagurutse mu nama imbere ya mudugudu muyobo nitugaruka gukureka umuntu aragenda kigira ikiyebe neza kigendera ku mugabo uzamuhamagariza oya umuntu aragenda kigira ikiyebe mu mudugudu ngana ngo muzajya mugira umugabo nago nawe wamureka Siko umuntu ari bwenyemera ko Saidi bamuroze nyamumiwe numi basanga ari wa mugore wamwirukanyije wabona barirukanye akuzi kubana na Mukasuko buriya basanga yaramwirukanye ahubwo ari kubwira tuze kubaza neza wa mukobwa mwifuza kandi igihozo yavuze ko atana tumubaze amakuru neza ashobora kubaziranye n'abakozi bandi bakoraga cyangwa ari yarapfuye
Je suis
Je ne sais pas si tu es un homme qui est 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 un homme qui est
Tu as un peu de temps.